Nibutse ukuntu kera naguraga amavuta ari uko n'ibyo iwacu ibishyimbo. Nibutse ukuntu naguraga amavuta ari uko nasambanye. Haleluya, haleluya. Ndashimira Imana cyane kubw'aho yankuye ntabikwiye. Ngende umukozi wo mu rugo. Amen. Wa muririmbyi witanze 5000 naze hano. Tambuka Angelique we. Naze. Yes. Haleluya, haleluya. Amen. Uyu mukobwa n'umukozi w'Imana bose twarebye dusanga amafaranga yitanze. Hano hari abantu bafite akazi, abasha kwitanga 5000. Ni umukozi wo mu rugo, ariko turarebye ngewe n'umuvandimwe hariya. Amen. Haleluya. Amen. Hari impamvu Imana yatugejeje kuri uyu munsi. Hari benshi batashe twebwe twasigaye. Ese twatanze iki? Hari impamvu Imana yemeye ko nza hano kuri uyu mugoroba. Haleluya. Amen. Kubw'ibyo Imana yankoreye. Nibutse ukuntu kera naguraga amavuta ari uko n'ibyo iwacu ibishyimbo. Nibutse ukuntu naguraga amavuta ari uko nasambanye. Haleluya, haleluya. Ndashimira Imana cyane kubw'aho yankuye ntabikwiye. Haleluya. Ngende umukozi wo mu rugo. Haleluya. Ndashima Imana cyane. Umutima umaze kwitanga 5000. Haleluya. Amen. Ndabitanga mu izina rya Yesu. Nabwiye Imana yuko ninzura ubwo nari ngiye gupfa, uko nzajya nshobozwa aho nzajya ngera hose nkasanga bakora, nzajya nikorera ntacyo ndebyeho. Haleluya. Ntacyo ndebyeho. Amina. Nta Imana itakura umuntu, nta n'aho itamugeza. Muri duke mfite, Imana yavuze yuko izaba umugisha umutsima wawe. Haleluya. Nitanze 5000. Nitwa Murekatete Angelique, itorero ni irya Betfage. Imana iduhe umugisha. Amina. Amen. Wa muririmbyi witanze 5000 naze hano. Tambuka Angelique we. Naze. Yes. Haleluya, haleluya. Amen. Uyu mukobwa n'umukozi w'Imana bose twarebye dusanga amafaranga yitanze. Hano hari abantu bafite akazi, abasha kwitanga 5000. Ni umukozi wo mu rugo, ariko turarebye ngewe n'umuvandimwe hariya dusanga twamucumbura ku 5000. Hari 5000 yatanze, turongera ibindi 5000, 10,000 tumucumbure ntaze yatanze. Murakoze cyane. Kandi turahita tuyatanga ako kanya. Yego. Komera Imana amashyi. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Imana nzatanga 100,000. Unsano nitwa Niyomukiza Felix. Johana bavandimwe murasiranye na mushumba. Sanga mushumba hariya gukora mu biganza. Ibiganza by'abatambyi birakora. Constance Monas. Sawa sawa sawa. Murakoze. Hari igihe abantu basuzugura ibiganza by'abatambyi, ariko muzarebe basezeranye umusore n'umukobwa bakabwira ngo ubaye umugore, ubaye umugabo, ugataha hanyuma ibintu byose bikagenda neza ntawe ugutera. Ariko iyo tubabwiye ngo bitanga umugisha, mureba kandi bitanga umugisha.